Twongeye kubasuhuza abakunzi ba radio Itahuka kandi twizera ko Imana ikomeje kuba mu ruhande rwanyu aho muri hose hirya no hino ku isi. Ku bakristu twa twizera ko mwagize Pasika nziza, ariko kandi tubashishikariza gukomeza gukora ibishoboka byose ngo mwirinde icyorezo cya COVID-19 cyugarije isi. Dukomeje rero ibiganiro byacu twabateguriye bifite inyito igira iti abagejeje Kagame mu bushorishori ko batagikoma byagenze biti. Kirera akaba ari igice cya kabiri nyuma y'igice cya mbere twabagejejeho mu cyumweru cyashize. Nkuko tubibabwiye rero, dukomeje gahunda nyine y'ibiganiro twabasezeranije bigaruka ku bantu batandukanye, ibigo by'abikorera na za Leta byagiye bifasha Perezida Kagame kubaka izina rye, bikagiraho afatwa na bamwe nk'umuntu udasanzwe wagejeje u Rwanda ku bitangaza nyuma ya Jenoside yo mu mwaka w'1994. Ariko wakwitegereza neza ugasanga ariwe ku giti cye ufite iterambere rigaragara yigejejeho. Ariko nanone imibanire imwe n'imwe yagiye agirana n'abantu batandukanye ikaba yarigamije kumwongerera imbaraga mu ruhando mpuzamahanga zo gucecekesha, kuzimya no kwica batavuga rumwe n'ubutegetsi bwe. Muri iki gice cya kabiri turagaruka ku buryo bwagiye bukoreshwa kugira ngo Kagame agere ku ntego ze zihabanye cyane n'uko umuntu yazita iz'igihugu. Abashoramari mpuzamahanga, abashoramari bakomeye ku rwego rw'isi bagiye basura u Rwanda, harimo nka CEO wa Starbucks, wa Microsoft, Google, Cisco, bose bikaba byaravuzwe ko babaga bazanywe n'impamvu z'akazi. Kuri Perezida Kagame kuyegereza ibyo bikomerezwa byari muri gahunda ye ndende yo kwibagiza amahanga ibyo yakunze kunengwa n'abamurwanya. Bagaragazaga uruhare rwe mu byaha by'intambara byabaye ku mabwiriza ye, harimo n'ibishobora kuzahabwa inyito ya Jenoside. Mu banyemari bakomeye bagiye basingiza izina rya Kagame hanze twavugamo nka Bill Gates, George Soros, Howard Buffett n'abandi tuzagarukaho buri umwe mu biganiro byacu biri imbere. Reka turebe Pastor Rick Warren. Undi muntu ukomeye wafashije Perezida Kagame kweza izina rye ni umupasteri w'Umunyamerika witwa Rick Warren. Imikoranire y'uyu mugabo na Perezida Kagame yatangiye mu mwaka w'2005, ubwo ku busabe bwa Perezida Kagame hatangizwaga gahunda ya Pastor Warren mu Rwanda yitwa Peace Plan. U Rwanda ruba n'urwa mbere ku isi rwatangijwemo gahunda ya Pastor Warren yise Purpose Driven Life and Leadership Training Program, tugenekereje twakwita kugira ubuzima bufite intego n'amahugurwa y'abayobozi y'abayobora abandi. Kuva iyo gahunda yatangira mu Rwanda, Pastor Warren yabaye inshuti y'akadasohoka ya Perezida Kagame kugeza n'ubwo ahawe ubwenegihugu bw'Ubunyarwanda. Akaba yarakoze ingendo nyinshi cyane mu Rwanda ndetse akanatumira Perezida Kagame na madamu we mu itorero rye ryo muri Amerika ryitwa Saddleback Church, riherereye muri California, rikaba riri ku mwanya wa gatandatu mu matorero manini yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu mugabo avuga ko kugira ngo aze mu Rwanda byaturutse ku ibaruwa Perezida Kagame yamwandikiye amubwira ngo ndi umugabo ufite intego, wabasha kuza kudufasha kubaka igihugu cyacu. Hanyuma akavuga ko ariho yahereye afata umwanzuro wo kuza gukorera mu Rwanda ibikorwa by'isanamitima. Mu ntangiriro abantu benshi batekerezaga ko koko Pastor Warren ari umukozi w'Imana ugendera mu kuri, ariko ubwo Perezida Kagame yari amaze kwemera mu materaniro y'amasengesho mu mvugo y'ubwishongozi ko ari we wishe Patrick Karegeya, ndetse yagasaba n'abandi bari bateraniye aho barimo abakuru b'amateraniro cyangwa se b'amatorero akomeye mu Rwanda kujya nabo bakora ibikorwa nk'ibyo, byatangaje abantu kuba Pastor Warren ataritandukanije n'umuntu nk'uwo ufite intego yo kwivugana abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwe. Binongera gutangaza abantu ubwo Pastor Warren yarucaga akarumira Perezida Kagame amaze guhindura itegeko nshinga ngo abone uko yiyamamaza kuri manda ye ya gatatu. Benshi bibajije niba amahugurwa yatanze ku buyobozi ku bayobozi b'u Rwanda mu mushinga wa Peace Plan yaraganishaga ku isura y'ubuyobozi bwa Kagame yagiye igaragara mu rugomo rurenze ukwemera muri iyi myaka yose Peace Plan imaze mu Rwanda. Reka turebe rero undi muntu witwa Dr. Paul Farmer.
undi muntu ukomeye wagize uruhare rukomeye mu kuzamura izina rya Perezida Kagame ni Dr. Paul Farmer washinze umuryango witwa Partners in Health, akaba ndetse yaraje gutuza umuryango we mu Rwanda mu mwaka w'2008 akanahabwa ubwenegihugu. Umushinga we wa Partners in Health wari ugamije kurwanya sida no guteza imbere urwego rw'ubuzima, wabonye inkunga ikomeye wakuye mu wundi mushinga witwa Clinton Foundation. Iyi tukaba tuzayigarukaho by'umwihariko kuko binugwanugwa ko isoko y'amafaranga menshi ikoresha ituruka mu bikorwa by'umwijima byamennye amaraso mu bihugu byabayemo intambara nka Angola, Sierra Leone, Congo, Uganda n'u Rwanda nyine rurimo n'ahandi. Amikoro menshi y'iyi mishinga akaba ashakwa n'umugabo witwa Maurice Templesman ufatwa nk'inkingi ya mwamba mu gushakira amikoro umuryango wa Clinton muri Afrika. Uyu mugabo akaba yarabaye mu nama y'ubutegetsi y'umushinga wa kaminuza ya Harvard ushinzwe kurwanya sida, umushinga ufitanye ubufatanye na gahunda y'ubushakashatsi bukorerwa muri Minisiteri y'Ingabo za Amerika muri gahunda yo kurwanya sida. Burya rero koko ngo ukurikiye akamiya ntahugahuga, igitangaje kuri uyu mugabo Paul Farmer ubusanzwe ufatwa nk'intiti nuko mu mibanire na Perezida Kagame yirengagije bikomeye amahame we ubwe yivugiye ndetse akashyira no mu nyandiko. Dutanze urugero nko mu gitabo yanditse cyiza cyane yise Pathologies of Power, mu ntangiriro atanga urugero rw'u Rwanda aho avuga ko byagaragaye ko ahantu henshi amakuba agiye kuba usanga higanje abantu bakora mu bikorwa by'ubutabazi, ariko akibaza uburyo batabasha kubona hakiri kare ibimenyetso ngo bakumire bigishoboka amagorwa ari imbere. Aribaza ati ni gute umuntu wese wavugaga ko akorera inyungu z'abanyarwanda b'abakene atigeze abasha gutohora mu mwaka w'1994 amakuba yaragiye kuba ngo akumirwe hataraba ibara? Umuntu rero akaba yamubaza nawe ati ni gute umuntu w'intiti nkawe waje mu Rwanda uvuga ko uje kwitangira abarwayi n'abakene ushobora kuba utabona ko gukorana n'umunyagitugu cyane cyane mu bikorwa by'iterabwoba muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo no mu bihugu aho ahiga bukware yabamunenga, ni gute utabona ko bizakurura amakuba ukabana n'ubu utarabasha kumwitaza? Ubwo abazi Dr. Paul Farmer muzamutugerezeho ubwo butumwa. Undi twavuga rero ni Professor Michael Porter, uyu mwarimu wo mu ishuri ry'ubucuruzi rya kaminuza ya Harvard ni umwe mu nshuti zikomeye za Perezida Kagame, akaba ari n'umujyanama we mu by'ubukungu, akaba yaragize n'uruhare mu kumutumira kuza gutanga ibiganiro muri iyo kaminuza. Uyu mwarimu ari mu bafasha Kagame kwemeza isi ko u Rwanda rwakoze ibitangaza mu rwego rw'ubukungu kandi ko ari ahantu heza ku bashoramari, akaba yemeza ko inkingi eshatu u Rwanda rugenderaho mu rwego rw'ubukungu arizo ikawa, icyayi n'ubukerarugendo zishobora kwagurwa hakiyongeraho n'izindi, gusa ntigeze yabitangaza. Cyakora burya ngo ikitari cyawe abatari cyawe, ubwo uyu mwarimu yatumiraga Perezida Kagame mu mwaka w'2013 kuza gutanga ikiganiro ku ishoramari mu ishuri rye, Perezida Kagame yaje kubazwa ibibazo bibiri byoroshye n'abanyeshuri bakurikiranaga icyo kiganiro. Kimwe kikaba cyaramubazaga kiti uravuga iki ku ruhare kubivugwa ku ruhare rwawe mu bibera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ikindi kikaba cyaramubazaga icyateganya gukora manda ye nirangira cyane cyane ko itamwemerera kongera kwiyamamaza. Aha rero nibwo ibyari ishoramari byahindutse kwisobanura mu mbaraga zikomeye kuri ibyo bibazo, aho duhinnye amagambo Perezida Kagame yavuze ko abavuga ibyo byose ari abatifuriza ineza u Rwanda bagamije kuruharabika. Ariko igitangaje nuko dukwiye dushubije amaso inyuma tukareba muri ibi bihe turimo, nuko ubwo babazaga Perezida Kagame niba aziyamamaza muri icyo gihe yashubije ko abahora babimubaza bashaka kumurangaza kuko ngo ntacyo byagombye kuba bibarebaho, ko we ikimuhangayikishije yari ugushaka icyateza imbere abaturage be. Ibyakurikiyeho mwese rero murabizi, muri abahamya bo kubivuga. Reka tuvuge undi mugabo witwa tugeze kuwitwa Pierre Richard Prosper.
uyu munyamategeko w'Umunyamerika yabaye ambasaderi wa Amerika ushinzwe ibibazo birebana n'ibyaha by'intambara ku butegetsi bwa George W. Bush kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri na rimwe kugeza mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatanu. Richard Prosper akaba ari umunyamuryango ukomeye w'icyitwa Boston College Board of Trustees, akaba yarakunze gusura u Rwanda kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatanu. I Boston rero akaba ariho abana ba Perezida Kagame bize, ariko by'umwihariko uyu mugabo akaba azwiho kuba yaragize uruhare rukomeye mu gutambamira uwari umushinjacyaha mukuru w'urukiko rwashyiriyeho u Rwanda arusha gukurikirana bamwe mu basirikare ba RPF ku byaha by'intambara. Ubwo turavuga Madame Carla Del Ponte, akaba yaragiye yibasira cyane ibitangazamakuru byo muri Amerika ku kuba byarirengagije amahano yaberaga mu Rwanda, ntibiyatangaze ibyo we yabona nko kuba byaratije umurindi ubwicanyi. Imvugo zisa nk'izi rero za Richard Prosper zikaba zarakunze gukoreshwa na bamwe mu bayobozi ba Leta y'u Rwanda kugira ngo amahanga agire ipfunwe mu mbabarire kugira ngo amahanga agire ipfunwe ryo kuba yarataye inshingano zayo mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Ibintu ku ruhande rumwe umuntu yavuga ko ari byo, ariko ku rundi ruhande uruhare runini rukaba rufitwe n'Abanyarwanda ubwabo, kuko batagombaga guhagararirwa n'amahanga ngo batajya mu bikorwa by'urugomo. No muri iki gihe rero ibyo bikorwa biracyakorerwa Abanyarwanda batari bake, kandi twizere ko nta wibeshya ko ubwo amahanga atarabihagurukira bizarangiriraho ntihazagire ubikurikiranwaho. Abantu bagomba kumenya ko ibikorwa by'urugomo byose bigomba kugira ingaruka ku babikora. Reka turangirize rero ku kindi kigo cyitwa Rest Point Group. Ikigo cya Rest Point Group cyahawe akazi na Leta y'u Rwanda ko kunoza isura yarwo mu ruhando mpuzamahanga, hakirwa imbere intambwe rwateye mu rwego rw'ubukungu no kubengutsa abashoramari kuri ejo hazaza heza h'u Rwanda. Icyo mu cyongereza bise developing a positioning for Rwanda that would reflect its significant progress and bright future on the world stage. Ibi ngo bikaba byaragombaga nyine gukorwa binyuze mu guhuriza hamwe mu manama abantu bakomeye mu gufata ibyemezo muri politiki mpuzamahanga, abantu b'i Burayi no muri Amerika, ariko hakibandwa by'umwihariko ku bitangazamakuru, bityo abayobozi bo muri guverinoma na perezida wa Repubulika bakajya bahabwa ijambo n'ibitangazamakuru byubatse izina mu ruhando mpuzamahanga. Rest Point Group yahawe inshingano yo gukora ibishoboka byose mu bitangazamakuru, hakagaragara cyane inkuru zivuga ku bukungu n'iterambere ry'u Rwanda n'izindi zinyomoza ibiruvugwaho ku birebana n'uburenganzira bwa muntu, aho ngo muri strategi zabo bakoresha icyo bise urukuta rukingira u Rwanda ibitero biva ku mbuga nkoranyambaga, bakanandika inkuru zibasira ababonwa nk'abari ku isonga mu banenga u Rwanda. Iki kigo kandi cyagombaga gukora ibishoboka kugira ngo u Rwanda ruvugwe cyane kuri Twitter, Facebook, Freecard na YouTube. Ikindi kintu gikomeye Rest Point Group yagombaga gukora ni ugutegura amanama ahuza abashoramari batandukanye bagahura n'abayobozi mu nzego za Leta igihe bagiye mu manama muri Amerika cyangwa i Burayi. Mu gukoresha iki kigo biri mu byatumye u Rwanda mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'icyenda rwemerwa mu bihugu bigize Commonwealth, ndetse rukanashyirwa mu bihugu biza imbere mu byo bise Doing Business. Indi mibare irebana n'u Rwanda iri mu byo abayobozi b'iki kigo birata ngo ni uko inkuru zivuga ku Rwanda mu birebana n'uburezi, ubukerarugendo, ubukungu na demokarasi zazamutseho 55%. Hanyuma muri rusange ibiganiro bigaruka ku Rwanda mu bitangazamakuru byo ku isi bikaba byariyongeyeho ku kigero cy'ibihumbi 400%, naho inkuru zivuga kuri jenoside zikagabanukaho 11%. Rest Point Group kandi yagiye inategura buri gihembwe ingendo shuri ku bakozi b'ibinyamakuru bikomeye bazaga gusura u Rwanda, harimo abo muri CNN, CNBC, Newsweek na BBC. Ibindi bintu iki kigo kivuga ko cyafashije u Rwanda, ariko kubareba hirya y'ibigaragara bashobora kubona ko byoroshye ko byafashije Perezida Kagame kunoza isura y'u Rwanda muri gahunda yiswe gushyigikira uwo bita Visionary Leader. Mu byo rero icyo kigo cyavuze cyagejeje ku Rwanda harimo ibi bikurikira:
bavuga ko mu mwaka w'2010 Rwanda iki kigo cyafashe Rwanda gutegura inama ikomeye irebana n'ibibazo by'iterambere ry'umugore. Inama yashyikiwe n'umuryango w'abibumbye Respond Group, kandi ngo yafashije Perezida Kagame kugira uruhare mu nama z'umuryango w'abibumbye zigaga ku ntego z'ikinyagihumbi, ibyo bita Millennium Development Goal. Mu nama yabaye mu kwezi kwa cyenda mwaka w'2010, u Rwanda kandi ngo rukaba rwarahaye ibihembo bibiri birebana n'ibihugu byateye intambwe nziza mu kugera kuri izo ntego z'ikinyagihumbi. Iki kigo kandi kivuga ko cyafashije u Rwanda mu kubona inkuru nyinshi zirwandikwaho binyuze mu binyamakuru bikomeye nka Financial Times, Der Spiegel, BBC na BBC World na CNN. Mushobora rero kwibaza muti ako kazi kose icyo kinyama icyo kigo gikorera leta ya Kagame ako kazi katwaye amafaranga angana iki umusoreshwa w'umunyarwanda? Mu bushakashatsi twakoze twasanze Respond Group yishyurwa amafaranga 50,000 y'amadolari y'Abanyamerika buri kwezi, hakiyongeraho amafaranga ari hagati y'ibihumbi 2,500 n'ibihumbi 3,500 y'amadolari y'Abanyamerika arebana n'utundi dufakture twa buri munsi, ibyo bita out pocket expenses. Uyabariye mu manyarwanda rero ugasanga ari amafaranga angana na miliyoni 50 n'ibihumbi 825 y'amafaranga y'u Rwanda yishyurwa iki kigo buri kwezi, mu gihe muri rusange umunyarwanda yinjiza ku mwaka amafaranga atarenga amadolari 820. Ngibyo rero bakunzi ba radio Itahuka, ibyo twabateguriye muri iki gice cya kabiri cy'izi nkuru zigaruka ku bantu bagiye bafasha Perezida Kagame kugera mu bushorishori. Ariko muri bino bihe bakaba basa nk'abaseta ibirenge, tukaba tutababona bamushyigikira cyane cyane ku buntu noneho ari gusohoka inkuru nyinshi zigenda zigaragaza isura nyakuri dusanzwe twe tuzi nk'Abanyarwanda, ariko amahanga yagiye yirengagiza. Tukaba rero tugenda tugaragaza bose bagiye bakorana nawe mu bihe bitandukanye. Ubwo namwe kuba bafite andi makuru bifuza kutugezaho wenda twe tutabashije kumenya, mwakwandikira radio itahuka @gmail.com mukatugezaho izo nkuru natwe tukazazibategurira cyangwa tukazitegurira abandi bakunzi ba radio itahuka. Hagataho rero reka tubashimire bakunzi ba radio itahuka, tubifuriza amahoro y'Imana kandi twizera ko mukomeza gukora ibishoboka byose mukirinda iki cyorezo cyugarije isi. Ubundi rero twabwira tuti nakagaruka.